turebera hamwe amagambo avuga ngo kuva ku ntangiriro y'ubusabusa kugera ku cyubahiro cy'ahazaza. Kuva ku ntangiriro y'ubusabusa, mva ngo umuntu agahera ku busabusa. Cyakoze baravuga ngo ubusabusa buruta ubusa. Ubwo ntabwo ari ukuva ku busa, ahubwo ni ukuva ku busabusa, noneho ukagera ku cyubahiro cy'ahazaza. Icyubahiro cy'ahazaza ni ikihe? Ni ubugingo buhoraho tuzahabwa. Bivuze ngo bwa busabusa iyo umuntu abubyajije umusaruro buvamo byinshi, bigakora umurimo w'Imana, ariko amaherezo tukazaragwa ubugingo buhoraho. Amagambo rero arimo hano anagiye asobanutse, kuko buriya iyo umuntu yanditse icyigisho aba yagerageje gutanga ibisobanuro bihagije, ku buryo no kwirirwa umuntu yongeraho ibindi usanga n'ubundi byose ari ugusubiramo. Intangiriro itangizwa n'aya magambo ngo dutangazwa rimwe na rimwe no kubona ukuntu Imana ikora ibintu. Igihe Yesu yatoranyaga abigishwa be ba mbere, ntiyabatoranyije bitewe n'uko bagize uruhare rukomeye mu bantu babagamo bagakora ibintu bidasanzwe. Ntiyabatoranyije bitewe n'amashuri ahambaye bari bafite. Benshi muri bo ntibari barageze no muri kaminuza. Sibyo, si kaminuza buriya na segonderi, bamwe ntabwo bari barize na pirimeri ahari. Ariko pirimeri da bagiye bandika. Umuntu yakwandika atarize se? Buriya nka pirimeri wasanga bari barayize, n'abandi na segonderi na kaminuza, kuko tubona ko harimo na bamwe bari bakomeye. Bari abantu boroheje batanazwi muri sosiyete, bari bafite inkomoko idahambaye y'ubusabusa idafite icyo kwirata. Ni inkomoko idahambaye y'ubusabusa, na niyo mpamvu turi kureba ngo kuva mu ntangiriro y'ubusabusa. Noneho urukundo bakundaga Yesu ntirurondoreka. Bamwe muri bo nka Simoni Petero n'umuvandimwe we Andereya, Yakobo mwene Zebedeyo n'umuvandimwe we Yohana. Ubwo ni abantu babiri, hari Simoni Petero hakaba na Andereya. Abo bari abavandimwe. Tukibukiranya yuko Yakobo na Yohana nabo bari abahungu ba Zebedeyo. Aba bantu byagenze bite? Ni ukuvuga ngo bahamagawe bari mu mirimo yabo, bicaye mu bwato baroba amafi, bari babeshejweho no kuroba amafi bakayagurisha. Ariko igihe Yesu yabasabaga gusiga byose ngo bajye kwamamaza inkuru nziza, ntibazuyaje kumukurikira. Bamwe muri bo bari barumvise ibye, bifuzaga kubana nawe no kumukorera. Urukundo bamukundaga ntirurondoreka. Bakundaga Yesu kuruta uko bakundaga imiryango yabo n'ubutunzi bwabo. Ubundi se umugani si ikintu kidasanzwe? Izi saha ibaze mu mirimo wirirwamo cyangwa se mu byo ukora, izi saha bikaba ngombwa kuba umuntu Yesu ari kubwira ati bivemo, noneho uvuga ubutumwa bwiza. Muri iki gihe uko biri nangwa no muri iki gihe ukora ubutumwa bwiza ukunze gusanga hari sapoti ahabwa n'aba ngaba, kuko bari hamwe na Yesu barayihabwaga. Kuko Pawulo igihe yigishaga Abatesalonike nibwo yavuga ati igihe twari turi kumwe ntawe nigeze naka ibyo kudutunga, ntitwigeze tubaka ibyo kudutunga. Ariko yongeraho amagambo ati si uko tutari tubifitiye uburenganzira, ahubwo twashakaga kubereka urugero mukurikiza. Bivuze ngo na mbere n'ubundi byari hamwe ko umuvugabutumwa atungwa n'abari kubwira ubutumwa bwiza. Ariko nanone muri rusange, ariko Pawulo atanga icyitegererezo akagaragaza yuko we yanakoraga imirimo imuzanira amafaranga, ariko akabifatanya no kubwiriza ubutumwa bwiza. Ariyo mpamvu muri iki gihe nyine tuba dusabwa kugira ngo nubwo dukora imirimo yacu tunagire icyo dukora kugira ubutumwa bwiza butere imbere. Matayo igice cya 4 umurongo wa 19 kugeza 20, hari amagambo ngo arabasubiza ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Uwo mwanya basigara incundura baramukurikira. Basize ibyabaheshaga umugati bigatuma babaho. Igitangaje, Petero yazanye n'ubwato bwe maze abwegurira Yesu kubw'ubushake bwe kugira ngo bukoreshwe mu murimo wo kwamamaza inkuru nziza y'agakiza ku bantu bose. Ntiyahisemo kubugurisha Yesu cyangwa ngo amusabe ko azajya amuha amafaranga y'ubukode bwabo bwa buri kwezi. Yabweguriye umurimo w'Imana ku bushake bwe. Inshuro nyinshi Yesu yakoreshaga ubwato bwa Petero mu murimo wo kubwiriza abantu benshi. Ni iki twebwe twamuhaye? Ubwato bwa Petero nibwo bwari amakiriro ye, kandi nta gushidikanya ko ari wo wari umutungo we yari afite. Uwo ni Simoni Petero yiyeguriye
Yesu, noneho yiyegurira Yesu amana bwa bwato yari yitezeho umugati, yari yiteze ko bugomba kumuha ibyo kumutunga, nabwo arabuzana ngo bwifashishwe mu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ubu ni Simoni Petero. Noneho undi ni Lewi Matayo. Matayo yari umuntu udakundwa, usuzugurwa, washyirwaga mu cyiciro cy'abantu babi muri sosiyete. Impamvu yangwaga ntabwo ari ukuvuga yuko wenda yari umuntu ukennye cyangwa umuntu uciriritse, ahubwo ni uko imirimo yakoraga ari ya yindi yatumaga abantu bamwanga. Akenshi nk'abantu batunzwe no kubangamira abandi bakunze kwanga. Nk'umupolisi waba wari utwaye moto akakwandikira ugahita wumva uramwanze, undi yakwaka imisoro ukumva uramwanze, umukozi w'akagari waba uri kubaka inzu yazanga arayisenye ugahita umwanga. N'uyu rero yari umusoresha. Ubwo rero birumvikana uyu murimo yakoraga watumaga yangwa muri sosiyete. Noneho nawe yahamagawe na Yesu ngo abe mu itsinda rye. Yahamagawe ubwo yari yicaye ku meza yakiriragaho imisoro. Nyamara Matayo asiga byose arahaguruka aramukurikira. Ntiyigeze ashidikanya, ntiyigeze amubaza ibibazo, nta nubwo yigeze atekereza ko ku murimo wari umufitiye inyungu yari agiye kugurana ubukene n'umurimo. Byari bimuhagije kuba yari agiye kujya abana na Yesu kugira ngo ashobore kujya ategera amatwi amagambo ye no gufatanya nawe umurimo. Sinzi aka kantu niba mugatekereza bivuze, nimba yari ari aha ngaha wenda ku meza, birumvikana hari amaresi yari ahari, hari n'amafaranga yari ahari yari yagiye akusanya. Noneho ibyo bintu arangije, ubwo Yesu igihe yamuhamagaraga tubona yuko yabisize byose. Mu kubisiga byose bivuze ngo ya mafaranga yarayasize n'ibiki byose agenza ute aramukurikira. Ubwo rero ibi bigaragaza ko ni ikintu kidasanzwe yakoze muri make. Noneho Imana isanga abantu ikabatora uko bari, maze ikabigisha gukora umurimo wayo mu gihe bayiyeguriye. Mbere y'uko abasaba gusiga inshundura zabo n'amato yabo, ubwo ni ba bandi twabonye ba Simoni Petero na Andreya mwene se, noneho hakaza na Yakobo na Yohana bene Zebedeyo, kuko aba bo yabasanze bari kuroba. Noneho mbere y'uko abasaba gusiga inshundura zabo n'amato yabo, Yesu yabanje kubizeza ko Imana izabaha ibyo bakeneye. Gukoresha ubwato bwa Petero mu murimo wo kuvuga ubutumwa byari byahawe igihembo gikomeye. Ubereye abamwambaza bose ubutunzi, yaravuze ati, mutange namwe muzahabwa, urugero rwiza rutsindagiye rucugushije rusesekaye nirwo muzagererwa. Aya magambo ari muri Bibiliya, haba mu Baroma 10:12 ndetse na Luka 6:38. Ni ukuvuga ngo Yesu yari amaze kugororera umurimo w'uwo mwigishwa mu rugero nk'urwo. Kwitanga kose kugaragajwe mu murimo we wo kubwiriza ubutumwa azakugororera akurikije ubutunzi buhebuje bw'ubuntu bwayo. Bamwe muri abo bigishwa bari bafite inshuti zari zibeshejweho n'ubufasha bwazo. Birumvikana nubwo muri Bibiliya batabivuga, ariko bariya bari bafite inshuti babanaga nazo. Ariko Yesu yababazaga ati, ubwo nabatumaga mudafite impago cyangwa imvumba cyangwa inkweto, mbese hari icyo mwakenye? Bashoboraga gusubiza ngo ntacyo. Ni ukuvuga ngo n'ubundi Yesu yarabahamagaye basiga byose, arangije agenda batuma mu mirimo itandukanye. Kuko iyo usomye Bibiliya tubona aho yagendaga batuma, kandi akabatuma nta kintu na kimwe bafite. Ariko se hari icyo bamuburanye? Ntacyo, kuko igihe cyaragiraga bakarya imigati akayitubura, babura imisoro akasamura amafi, nuko maze asigaye bakabona yo gusora. Ibyo byose ni ibitangaza tubona muri Bibiliya. Ni ukuvuga ngo nta n'umwe witeguye guhara aramutse adafite urukundo rukomeye akunda Imana. Nkunda amagambo ya Ellen White dusanga mu Byakozwe n'Intumwa, aho agira ati, abantu bose bafite imitima yuzuye urukundo rwa Kristo bazagera ikirenge mu cye. We wahindutse umukene ku bwacu kugira ngo muri ubwo bukene duhinduke abatunzi. Impano zose bahawe n'Imana, amafaranga, igihe no kumenyekana, bazazifata gusa nk'uburyo bwo gutuma umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza utera imbere.
Abigishwa 12 ntibari intungane kimwe natwe twese, ariko bakundaga umwami Yesu usibye Yuda umugambanyi. Nyuma y'uko Yesu azutse, bafashe umurimo wo gusohoza ubutumwa butajenjetse. Barakubiswe, bashyirwa mu nzu z'imbohe zijimye bitewe n'ubutumwa bwiza. Izi ntwari mu kwizera zakomeje kumurika amatabaza yazo kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwazo. Bageze ikirenge mu cya shebuja, bihanganiye kurwanwa n'abanyabyaha, kandi bemera guhara ubuzima bwabo ku bwa shebuja wacu. Bene data namwe bashiki banjye, mbese dukunda Yesu Kristo nk'uko aba bigishwa bamukundaga? Mbese twiteguye gushyira ibyo dufite byose ku gicaniro hamwe n'ubuzima bwacu nk'uko babikoze? Ni ukuvuga ngo bagiye bitanga ndetse bagashyira n'ubuzima bwabo mu kaga. Mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose, umusore w'umusirikare witwaga Dawidi Webster wari mu gice cy'ingabo za Amerika zirwanira mu kirere, yandikiye mama we agira ati, mama, rekeraho kungirira igishika. Naje gufatanya n'ingabo zirwanira mu mitaka ku rugamba. Umugambi wanjye ni ukurwana, kandi bibaye ngombwa niteguye gupfira ku rugamba. Ariko ntibiguhangayikishe, kuko nta watsinda intambara hatabayeho gupfa kw'abasore. Ibintu by'agaciro birindwa kubwo kwitanga gusa. Akenshi ibyanditswe bigereranya imibereho ya Gikristo intambara y'iby'umwuka. Nta ntsinzi hatabayeho kwitanga, kuko agakiza kacu kaguzwe igiciro gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo gutsinda umwanzi no kugendera mu mwuka bisaba ko twemera kugira icyo duhara kugira ngo dutsinde. Abigishwa ba Yesu n'izindi ntwari zo kwizera bapfuye bari ku rugamba, kandi bahisemo guhara ikintu cyose ku bwa Yesu kugira ngo ku iherezo bazaneshe bari kumwe nabo. Bahisemo gupfa kuko nta ntsinzi hatabayeho kwitanga cyangwa se ibitambo. Bahaye byose Yesu kubw'agakiza ka mwene muntu. Intumwa Pawulo avuga iby'imibabaro y'izi ntwari mu kwizera muri aya magambo. Ni ukuvuga ngo gutsinda iteka byose biba byasabye ko habaho kwitanga, na Yesu kugira ngo atsinde urupfu ni uko yitanze, yemera gupfa k'umusaraba. Nimba rero Yesu yaritanze, birumvikana yuko natwe kugira ngo tugere ku ntsinzi cyangwa se kugira tuzahabwe ubwo bugingo buhoraho, ni uko tugomba kuva ku ntangiriro y'ubusabusa, bityo tukazagera ku cyubahiro cy'ahazaza. Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 35 kugeza 38 niho hari aya magambo avuga ati, abandi bakicishwa inkota ntibemere kurokorwa, kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza. Abandi bakageragerezwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko, ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe. Bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye impu z'intama n'iz'ihene. Banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi. Yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ibintu byabaga kuri bari abantu. Buriya wenda ni uko abenshi turi gukura muri iyi generasiyo tutazi ibigeragezo bibaho nk'iyo igihugu gifite umutekano muke, ariko nk'abantu baba barabayeho mu gihe cy'umutekano muke nibo baba bazi akaga kazanwa n'intambara cyangwa se ubundi bugizi bwa nabi nk'ahantu hari umutekano muke. Ubwo rero n'aba bantu tuvuga ba kera babwirizaga ubutumwa bwiza, tubona yuko bagiye banyura mu bigeragezo nk'ibyo ngibyo. Kwicwa nta mutekano, nta kirengera, n'ibyo bigeragezo bagiye banyuramo. Ibyo byose bakabikora babitewe no kwitangira ubutumwa bwiza. Niba kugarura 1/10 gusa by'ibyo twunguka nk'icya 10 bikiri umutwaro kuri bamwe muri twe, twashobora dute gutanga imibiri yacu ngo ibabazwe no kubwirirwa nabi ku bwa Kristo nk'uko abatubanjirije muri uyu murimo babikoze? Ni buryo ki twakwemera kugenda twambaye impu z'intama n'iz'ihene, tuzerera mu butayu, mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga nk'uko izo ntwari mu kwizera zabigenje? Tuvugishije ukuri, ni buryo ki koko twabasha kuzanira ubwato bwacu umwami Imana no kurenganwa nk'uko Petero yabikoze?
ingororano ihoraho itegereje ibisonga bikiranuka. Ni ukuvuga ngo nyine nubwo kenshi twiga ibintu ngo icya cumi twumva ngo ni ibintu bikaze biragoye, kandi koko n'ubundi biragoye, bitewe n'uko nanone ni ukwitanga. Ariko se nkibaza nimba gutanga kimwe mu icumi cyatunaniye, buriya bibaye ngombwa ko dusiga akazi noneho twabishobora? Bibaye ngombwa ko bavuga ngo baratwica twabishobora? Ako kantu sinzi nimba tujya tugatekerezaho, nimba wenda mpembwa ariko nkaba ntatanze, cyangwa se nabonye inyungu ntatanze, bavuze bati sezera ku kazi kawe jya mu butumwa bwiza. Kuko ibi bintu birakomeye cyane, kuko tubona yuko nibyo bidutegereje mu minsi iri imbere, kuko tubona yuko umunsi hatanzwe itegeko rya dimanche, icyo gihe nyine ntawe uzemera kugura no kugurisha adafite ikimenyetso cy'inyamaswa. None nkibaza nti nimba umugani icya cumi ntabasha kugitanga, n'ibindi bikorwa wenda byo kwitanga mu murimo w'Imana, ubwo icyo gihe bibaye ngombwa yuko bava bati akazi gasezere, turakwica, turagutema akaboko, urahunga ujye mu ishyamba. Icyo gihe mba nibaza niba tuzabishobora. Niyo mpamvu biba bitoroshye, tuzabishobozwa na Nyagasani. Ariko nyamara nta nicyo bari kuvuga ngo ingororano ihoraho itegereje ibisonga, ingororano ihoraho itegereje ibisonga bikiranuka. Umunsi umwe ubwo barimo baganira na Yesu, Petero yabajije Yesu ikibazo dusanga muri Matayo igice cya 19 umurongo wa 27 kugeza 29. Maze Petero aramubaza ati, dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none se tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye, mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12, mucire imiryango 12 y'Abisirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo, cyangwa bene se, cyangwa bashiki be, cyangwa nyina, cyangwa abana, cyangwa amasambu ku bw'izina ryanjye, azahabwa ibiruta inshuro 100, kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Aba ngaba bo bagombaga kuzahemberwa yuko bazahemberwa ko basize imiryango yabo, bagasiga abavandimwe, bagasiga n'ibyo bari batunze. Twebwe abo muri iki gihe natwe hari ibyo tuzahemberwa, anari byo dusabwa uyu munsi. Kandi iyo ugereranyije icyo abo bari basabwa n'icyo twebwe dusabwa, icyo dusabwa muri iki gihe nicyo cyoroshye. Cyakoze nta wamenya igihe gishobora guhinduka, n'ejo tukabyuka tukumva ngo yemwe gusenga ku isabato bivuyeho, tugatangira gusafaringa. Icyo gihe natwe amakamba twazahabwa mu by'ukuri yazaba atoroshye. Ariko nyamara buri muntu wese ibintu bimuremerera bijyanye n'ikigero arimo. Buri wese ageragezwa mu buryo bwe, akanumva ko ikigeragezo gikomeye bijyanye n'ubuzima abayeho. Niyo mpamvu natwe ibyo dusabwa muri iki gihe usanga bigoye, kandi koko ubuzima bw'iki gihe ntabwo bworoshye, ariko byose nyine ni ukwitanga. Noneho muri Luka igice cya 22 umurongo wa 28, Yesu yaravuze ati, nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe, nanjye mbabikiye ubwami nk'uko data yabumbikiye, kugira ngo muzarye munywe mwegere ameza yanjye mu bwami bwanjye, kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro, mucire imanza imiryango 12 ya Isirayeli. Aya yose ni amagambo Yesu yagendaga abwira abigishwa be anabakomeza. Mbega isezerano ry'agatangaza ryahawe abigishwa bakiranutse kandi bagakurikira Yesu. Abigishwa ba Yesu bari bafite inkomoko idafite akamaro, ariko bitewe n'ubuntu bw'Imana no kuba indahemuka ku Mana, Yesu yabahinduye abaragwa b'ubwami bwe, yabahinduye intwari n'abantu be bihariye. Ntituzi amazina y'ababyeyi babo. Wakubaza nyina wa Simoni Petero wamumenya? Wakubaza mushiki we wamumenya? Ntabwo tuzi. Abo tuzi ni ziriya ntumwa. Ni ukubera iki? Numva ngo ntituzi amazina y'ababyeyi babo. Inshuti zabo nazo ntabwo tuzizi. Bene wabo n'abaturanyi nabo ntabwo tubaza abo ngabo. Numva ngo bitewe n'uko bibagiranye ntibongere kwibukwa. Noneho numva ngo abo bose muri icyo gihe bari bahari, bari bazwi, ariko nyamara bo ntabwo tubibuka. Ariko nyamara amazina y'abigishwa azakomeza kuba ku nkuta 12 z'umurwa wera by'iteka ryose. N'izi saha turacyabika.
n'umuntu utajya gusenga arabyumva akumva ngo habayeho umugabo witwa Yesu atoranya intumwa 12 n'izi akabazi na Yuda nubwo yapfuye nabi ariko nawe muramuzi sibyo bitewe n'uko uko biri yigeze kwitabira iryo rarika gusa twebwe ntabwo Imana iduhamagara ngo dukore umurimo noneho nyuma tuzagira iherezo ribi. Iyo ugize iherezo ribi uba ubaye nka Yuda. Niyo mpamvu baba ngo umuntu agomba gukomeza gushikama mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Nanone umunyarwanda yaravuze ati nari umugabo ntihabwa intebe. Niyo mpamvu igihe umuntu yeguriye umurimo w'Imana agomba kubigumamo, kuko n'ingizi isaha ubikoze nyuma ntubikore bya bindi bya mbere biribagirana. Ariko nyamara iyo mbere witwaye nabi nyuma ukitwara neza, kandi no mu buzima bwacu niko bimeze. Iyo umuntu yari inshuti yawe akaza kuguhemukira, wamuha udufaranga akatukwishyura, noneho nyuma yaho wamuha utumwe akatukwambura, icyo gihe icyizere gihita kigenza ute? Gihita kigenda burundu. Ariko nyamara umuntu ashobora gukiranirwa yarakwambuye, noneho hagira nyuma wamuha amafaranga, wenda kwa kundi ushobora kuvuga uti ndayahebye, ukayamuha none ukabona ayaguhaye. Icyo gihe ukavuga uti wa muntu yarahindutse. Niko no mu murimo w'Imana bigenda. Niyo mpamvu twe twamenye ubutumwa, tuzi n'icyo gukora, tubishikamamo, nta nicyo Imana idushakaho. Mbega ingororano itegereje abigishwa bakiranuka ba Yesu bamweguriye ubuzima bwabo kandi bakamuha ubutunzi bwabo ngo bukore umurimo we. Umumisiyoneri yigishije igihe iby'icyacumi mu itorero rye. Igitondo kimwe umusore w'umukristo aza ku rugi rw'uwo mumisiyoneri afite urushundura mu kiganza kimwe n'ifi mu kindi kiganza. Aramubwira ati ngiki icyacumi cyanjye. Umumisiyoneri amubaza aho izindi fi yazishyize, maze umusore aramusubiza ati ziri mu mugezi, nashatse kubanza kuzanira Imana iyayo ya mbere. Urumva ugasanga ihene zirabyaye, none ukavuga uti iyi ya mbere ivutse reka manze yihe nyigarurire Imana, noneho izindi zizavuka nizo zizaba ari izanjye. N'uyu nguyu we kuntu bimeze, we yararebye aravuga ati mbere y'uko nunguka, mbere y'uko mbona izindi, iyi ngiyi yizaniye Imana. Wenda icyo ni ikigereranyo tuba tubonye, bigaragara ko abandi baba barateye intambwe, ariko twebwe izi saha nta nubwo Imana ivuga ngo muzaniye inyungu mbere y'uko mwunguka, ahubwo iravuga iti muri bya bindi wabonye aba ari byo utangamo. Niyo mpamvu no kuvuga ngo abigishwa ba Yesu bahisemo kugira Imana nyambere no kubanza gushaka ubwami bw'Imana. Iri niryo ryari ibanga ryo gutsinda kwabo. Bahisemo gukiranukira umwami Yesu no kumuyoboka aho abayobora hose. Biringiraga ubuyobozi bw'Imana n'uburyo isohoza amasezerano yayo. Mbega amahirwe dufite yo gukorera Imana ikomeza isezerano kandi ikiranuka. Mu gitabo cy'Imigani igice cya 3 umurongo wa 9 n'10, Uhoraho aragira ati wubahishe Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose, nibwo ibigega byawe bizuzuzwa kandi imivure yawe izasendera imitobe. Mbega ibyishimo bizabaho byo kubona ukuntu Imana Data, Mwana, Mwuka Wera n'abantu benshi cyane bacunguwe barimo n'abigishwa ba Yesu bakikije intebe y'ubuntu baririmba indirimbo zo gutsinda. Yesu azabwira ibyo bisonga bikiranuka aya magambo meza ati nuko umugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse muri bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shebuja. Nkumbuye kubona uwo munsi. Ugaya ni amagambo y'umwanditsi ari kwandika wanditse iki gitabo ati nkumbuye kubona uwo munsi. Wowe se bimeze bite? Ndifuza kuzumva Yesu ambwiye ayo magambo meza cyane maze akansangiza umunezero we. Umwami Imana adufashe kugira ngo tubashe kumukurikira no kugira Imana nyambere mu mibereho yacu nk'uko abigishwa 12 ba Yesu babikoze. Ntabwo mubyifuza mwebwe? Nta mwifuza kuzaragwa ubugingo buhoraho? Ntekereza ko impamvu tuza gusenga ni ukugira ngo kuko tuzaragwa iki? Ubugingo buhoraho. Uramutse udashaka kujya mu ijuru, hano waba waje gukora iki? Ntacyo. Niyo mpamvu buri munsi buri saha turarikirwa guhora tuzirikana ijambo ry'Imana, nuko icyo ritubwira nicyo ridushishikariza gukora tukagikora. Reka Imana ijye ibidushoboza. Nibyo nifuriza buri muntu wese, nanjye nifuriza mu izina rya Yesu.